Rero ndashimira cyane mbere na mbere ubuyobozi bwiza burangajwe imbere nyakubahwa Perezida wa Repubulika ufite icyerekezo cyiza nabonye urubyiruko rwose rufite icyerekezo cyiza urumva ko umwe uturuka ibikuru ukwira hose njye ariko ni ko umugani w'ikinyarwanda uvuga niba igihugu gifite icyerekezo urubyiruko ntirushobora kutagira icyerekezo rero icyerekezo cyose nakibonye hano icyerekezo cyo kwigira nababonye mufite gahunda nziza mukomeze rwose ibikorwa birashimishije kandi ibikorwa byanyu biravuga kurusha n'amagambo iyo utaragera hano ntabwo ubuzi ko urubyiruko rwiteje imbere kugera aha ariko birashimishije kubona abajeni bari bafite imirima cyangwa urutoki ngo bateruraga mu ntoki none bakaba biterura igitoki giterwa n'abantu bane igitoki gifite ibiro 104 birashimishije ibikorwa by'ikoranabuhanga ibikorwa by'ubukorikori abajeni bavuye iwabo bibumbiye hamwe muri koperative y'abanyonzi ibikorwa by'amasabune ibikorwa byinshi twabonye hariya birashimishije rwose bitwereka biduha icyizere ko ejo ari heza